Kuzongera kujya hamwe n'umwana wanjye. Isi, ndabyumva pe, ndabyumva. We ntabwo Umwana wanjye. Noneho nupfa nanjye ndapfa, n'undi Fabiola nawe arapfa. Twese se urashaka ko dupfa hano tutegejeje no kugiye koko? Ngahaki, mbabarira, ubanza ugakomereza basi wifata nyine umugati uwihorera, sibyo? Nta kintu nakoze mu kanwa kugira umwana wanjye, nta kintu nakoze. Isi, nashyizeho abantu barimo baramushaka, sibyo? Twiyumvamo ko umwana wanjye yapfa. Oya, ntabwo yapfa, oya, oya, kuko nanjye mu mutima wanjye, wibivuga pe, wibivuga, nanjye umwuzukuru wanjye ntabwo yapfa, kuko ndimo ndabitekereza, ngakurura kugira ngo numve ko hari n'ikintu wenda cyahungabana ku mubiri wanjye, nkumva ntagihari. Isi, gusa ndatekereza umuntu winjiye hano muri iyi nzu, Mana, simbizi pe, umuntu winjiye hano mu nzu, umuntu warenze hariya kuri gate kandi izamu aba ahari, umuntu Yabashije kwita umwana wanjye. Kurinda umwana wawe. Umva isi, umwana wawe waramurinze pe, ndanabyumva. Ari umubyeyi gito. Ntabwo ari wowe. None se umwana ko yari ari hariya mu cyumba, uri kuzajya ugumana nawe iminsi yose? Ntabwo uri kuzajya ugumana nawe buri munota. Mana, ntabwo mbizi ikintu turi bukore. Ubuse turakora iki koko, eh? Umwana wanjye naramusezeranije ko nzamurinda, none nta kintu na kimwe mukoreye. Isi, reka nkwereke. Reba ukuntu urara urira, reba ukuntu wirirwa urimo urarira, reba ukuntu wirirwa. Umva, simbizi ikintu. Wambabariye kuko nanjye wo gukomeza kunyicisha agahinda. Isi, ndakwinginze, ni ukuri ndabyumva pe, ndabyumva mwana wawe. Nashyizeho abantu, narabishyuye bamwe, abandi nabibwiye kuri RIB, sibyo? Barimo baramushaka. Uragira ngo mbigenze gute koko ngewe? Mama, hari umuntu umaze umwanya wo guhamagara kuri telefone, mwitabe. Ninde se? Allo, mwaramutse neza. Mwashyitsi n'ahangaha mwahageze ryari? Yego, nibwo tukihagera, nibwo mukihagera. Yo, murakoze, nta kibazo, ejo turabiteguye pe, turabiteguye. Wa mu diaspora rero iwabo bageze ahangaha, ejo ngo bazaba bari ahangaha. Zumva bari ako se, ndabigira ne koko? Iwabo bazaba bari aha. Ndagira ngo mukore isuku, we na Nuza na Fabiola, muhite mwongera amarangi yo twarayateye, sibyo? Ni ukuvuga ngo murafata udutambaro dutose muzane, nanjye nubwo ndi gukururuka, muragenda mudufata muzane, duhanagure, tugire gute, tuhakore neza. Noneho hari ayandi marido ari mu cyumba, ntabwo mwayafata akaba ariyo musimbuza ya? Tuyihorere? Aya arabaye. Okay. Guteka nababwiye ngo njyewe ndibuze kurara nkawushije inkoko, ejo nzongera nzishyire mu mavuta nzizane, sibyo? Hanyuma wowe nijoro ndashaka yuko ukora amaji y'ubwoko bwose, ukaza gushyira muri firigo, sibyo? Imbuto zose nazizanye ziri hariya, ubikore ubishyire muri firigo. Noneho hari n'umuntu natumye amata, nayo azayazane. Ikintu ndashaka yuko rero muteka, muzateka ibijumba, muteke. Sugiye hese? Wambabariye, mbanza ufate wowe ukajyana. Urakwiriye ishimwe Mana yanjye, wakoze ibikomeye, ntawagereranywa nawe. Uri wera, uw'imbabazi, umukunzi, umukunzi. Ndagushima Mana udacogora, ukuye aho nari nizeye ejo, unyongerera imbaraga buri gitondo. Wambaye igicu nk'icyubahiro, wampaye umwuka wo guhumeka. Urakwiriye ishimwe Mana yanjye, wakoze ibikomeye, ntawagereranywa nawe. Uri wera, uri imbabazi n'umukunzi, umukunzi. Ndagushima Mana udacogora. Nabonye urukundo rutagira iherezo mu mibabaro wambereye ihumure. Ibyo nari niteze warabimpaye, ibyawe ni iby'agatangaza we. Ubwenge bwanjye bwose, umutima wanjye wose, ndagushima, ndagushima, oh. Urakwiriye ishimwe, Mana yanjye. Wakoze ibikomeye, ntawagereranywa nawe. Uri wera, uw'imbabazi n'umukunzi, umukunzi. Ndagushima, Mana udacogora. Iyo abandi banteye umugongo, wowe ntuhinduka, uhora uri hafi. Uri inkingi y'ubuzima bwanjye, ni wowe niringira iteka ryose, hey! Mana, ndagushima kubyo wakoze no kubyo ugikora. Bazahwema kukuvuga. Ubwenge bwanjye bwose, umutima wanjye wose, ndagushima, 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 ndagushima. Hanyuze iyo njyana, ukambabarira, ukankomeza. Uri Mana yacu, umurinzi utajya usinzira. Gushima, Umwami, ku byo wankoreye. Nari mu bihe by'amarira, inzira zose zari zipfundikiwe, ariko ijwi ryawe ryaranyihamagarira, rinyobora aho amahoro ari. Wanyuze iyo njya ndanyura, ukambabarira, ukankomeza. Uri Mana yanjye, mu murinzi utajya usinzira. Ndagushima, Mwami, ku byo wankoreye. Nabonye urukundo rutagira iherezo, mbese urankunda ukomeze kose. Nturetse kuntabara mu nzara z'isi, wampaye ibyiringiro bikomeye. Iyo isi yose inyibagiwe, wowe ntiwigeze untererana. Uri Mana y'ukuri, ndabihamya. Nzahora ngushima uko uzira kugwa. Wanyuze iyo njya ndanyura, ukambabarira aho hari umwijima. Mu rukundo rwawe ntacyo mishisha, uri Uwiteka, ndagushima. Nabonye urukundo rutagira iherezo, mbese urankunda ukomeze kose. Nturetse kuntabara mu nzara z'isi, wampaye ibyiringiro bikomeye. Iyo isi yose inyibagiwe, wowe ntiwigeze untererana. Uri Mana y'ukuri, ndabihamya. Nzahora ngushima uko uzira kugwa, yeah. Wanyuze iyo njya ndanyura, ukambura urumuri aho hari umwijima. Mu rukundo rwawe ntacyo nishisha, uri Uwiteka, ndagushima. Wanyuze iyo njya ndanyura, ukambura urumuri aho hari umwijima. Mu rukundo rwawe ntacyo nishisha, uri Uwiteka, ndagushima. Ni wowe wankuye mu Rwanda ahari umwijima, nabura inzira. Wambereye itara, umucyo w'ubuzima. Mana y'agaciro, ndagushima. Yo. Nari naratakaye mu by'isi, nta cyizere cy'ejo nari mfite, ariko ijambo ryawe ryarampamagaye, rinyereka urukundo rudashira. Ni wowe wankuye mu Rwanda ahari umwijima, nabona inzira. Wambereye itara, umucyo w'ubuzima. Mana y'agaciro, ndagushima. Narebye ibihe byanjye byashize, nabonye intambwe zose warazirimo. Nubwo nari ndi kure y'ineza yawe, wambabariraga buri gihe nshikama. Ni wowe wankuye mu Rwanda ahari umwijima, nabona inzira. Wambereye itara, umucyo w'ubuzima. Mana y'agaciro, ndagushima, ndagushima. Narebye ibihe byanjye byashize, nabonye intambwe zose warazirimo. Nubwo nari ndi kure y'ineza yawe, wambabariraga buri gihe nshikama. Ni wowe wankuye mu Rwanda ahari umwijima, nabona inzira. Wambereye itara, umucyo w'ubuzima. Mana y'agaciro, ndagushima, ndagushima. Uri Uwiteka wankoreye ibikomeye, nkwiye kukuvuga hose, ntacyo nishisha. Ni wowe mpamvu y'indirimbo yanjye, nzagutaramira iteka ryose, cya nzagushima mu gihe cyose. Kuba bukeye kugeza bwije, kuko imbabazi zawe ni nshya buri gitondo. Mana y'urukundo, ndagushima. Yo.